Now, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alameen wa ba'd. In mawshi mana subhanahu wa ta'ala, namaku fi ruzain wa muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama, mahuru ni midisha, we must do comments in some of the hadiths, kabari sombu ngurja chubila kari ilgwe. Awturi munebele hamge hadithi ya chuminari mge hadithi ya Abi Hurairata radiyallahu anhu. Uyu munsi tukaba turi buganire kuri iqama. Iqama ni uburenganzira imamu cyangwa se umuntu ugiye kuyobora amasengesho aha Bilali kugira ngo ategeke abantu bahaguruke batangire isala. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala uqimati salatu fasawwa an-nasu sufufahum fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama fataqaddama wa huwa junubun ثم قال على مكانكم فرجع فاغتسل ثم خرج ورأسه يقطر ماء فصلى بهم رواه البخاري مري حديث ياندتكنا بخاري مجتبوتي ممريانغو وعلى مكانكم أتجرأيوكو أبي هريرة رضي الله عنه يرفزي أقيمة الصلاة إصالة أقيمة الصلاة كوانغو Bilali yakimi sala ubundi twavuze yuko ikama ari uburenganzira imamu aha Bilali kugira ngo ategeke abasilamu kuba bahaguruka bakora amasengesho ubundi twa adhana ni adhani hamagara abantu kuza gusari cyangwa se kugana imisigiti ariko ikama iba iri mu burenganzira bwa imamu iyo imamu yageze mu musigiti afite uburenganzira bwo gutegeka Bilali cyangwa se wa wundi watoye adhana kuba yavuga iqama hanyuma isala igatangira ni kwa ngo muri hadith ya Abi Hurayrata radiyallahu anhu atubyira yuko uqimati salah Bilali yavuze iqama ubundi iqama ifite amagambo agera ku 11 ni kuvuga ngo iqama yabamenyi cyangwa se aba imam wa madhhabu ani batandukanye ku magambo agize iqama aho bamwe bavuze yuko iqama igizwe n'amagambo 11 abandi bavuga yuko igizwe n'amagambo 17 abandi bavuga yuko nta tandukaniro rire hagati ya iqama na adhana ni kuvuga ngo amagambo agize adhana n'amagambo agize iqama namwe uwo ngo ni Abu Hanifa ariko Imam Shafi na Ahmad bo bavuga yuko iqama igizwe n'amagambo 11 ariyo Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah qad iqamati as-salah qad iqamati as-salah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah nukuvuga ngo ayangaye niyo magambo agize iqama nukuvuga ngo nko muri hadisi twarebe hamwe aho watugira yuko umira Bilal an yashfa' al-adhana wa an yutira al-iqama aho watugira yuko inwe mana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yategetse Bilali kuba yavuga inshuro ebyiri muri adhana hanyuma akavuga inshuro imwe muri iqama ni ukuvuga ngo iqama ifite takbira ebyiri ariko izo takbira ebyiri zivugwa inshuro imwe ni ukuvuga ngo umuntu avuga Allahu akbaru Allahu akbaru ashahadu an la ilaha illa Allah ashahadu anna Muhammadan Rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah qad iqamati as-salah qad iqamati as-salah hano kuri qad iqamati as-salah qad iqamati as-salah igaruka inshuro ebyiri Allahu akbaru Allahu akbaru la ilaha illa Allah injini yo iqama nukuvuga ngo batubyira yuko uqimati salah cyangwa se aya magambo tumaze kuvuga Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah yaravuzwe hanyuma fasawwa an-nasu sufufahum hanyuma abantu batunganya imirongo yabo hano mu gutunganya imirongo ni sunna inwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kubera yuko inwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yategetse abasahaba be babyira yuko latusawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum nokuvuga ngo inwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam abyira abasahaba be cyangwa se abantu muri rusange ngo mu byukuri muzatunganya imirongo yanyu cyangwa se Imana subhanahu wa ta'ala izatandukanya uburanga bwanyu cyangwa se imitima yanyu muri ndiri wavuga qulubukum nokuvuga ngo abantu ni byiza yuko mu gihe babagiye gusari yuko batunganya imirongo yabo bose bagahagarara bose bakaba ku murongo umwe imirongo iri straight ni kuvuga ngo itaberamye ni kuvuga ngo iri ni sunna n'umwe wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kubera yuko iyo abantu bahagaze mu iswala cyangwa se abantu bahagaze ku murongo bagomba guhuza ibirenge niyo mpamvu muri hadith watubyira yuko abantu bazatunganya imirongo yabo cyangwa se imana
imana subhanahu wa ta'ala izatandukanya imitima yabo nuko ngo yabantu umuntu ushaka kwayahagara ku iswala ariko akumva yuko adashobora guhuza ikirenge cye na cyamugenzi we nicyo cyagihe mu mutima w'umuntu cyangwa se abantu ashaka kuba bagirana ikibazo umuntu ashaka kuba yavuga ati runaka ari yemera cyangwa se runaka ari yumva kubera yuko adashaka yuko duhuza ibirenge nayo mpamvu muri hadith tubyira yuko abantu bazahuza ibirenge cyangwa se bazahuza cyangwa se bazatunganya imirongo yabo cyangwa imana subhanahu wa ta'ala izatandukanya imitima yabo nuko ngo iyo umuntu agiye gusara ariko akumva yuko adashobora kwegerana na mugenzi we cyangwa se adashobora guhuza intugu na mugenzi we cyangwa se ikirenge na mugenzi we muri iswala cyangwa se muri wa murongo hazamo ikintu cyo gutandukana kubera ko umwe mu mutima we abafitemo ikintu yumva yuko mugenzi we yakoze atari cyiza kubera ko ntabwo ushaka kujya gusari cyangwa se ntabwo ushaka guhaguruka uwegere mugenzi wawe hanyuma akwihutaze cyangwa se ajye kure yawe hanyuma uvuge ngo uri busari ufite amani cyangwa se usari ufite ituze kubera yuko mu mutima wawe wishyiramo yuko mugenzi wawe yemera cyangwa se yirata nayo mpamvu muri hadith atubwira ngo uqimati sala fa sawa nasu fufahum iswala uqimati sala cyangwa se bilali yategetse abasilamu cyangwa se yakoze iqama hanyuma abantu batunganya imirongo yabo hano kuri iqama nuko nibutsaga yuko muri sunna za iqama ni byiza yuko wa wundi uvuga iqama cyangwa se wa wundi utora iqama agomba kwerekera kibla nkubwo ngo ni byiza kuba umuntu mu gihe yaba agiye kuvuga iqama cyangwa se gute kutora iqama nuko ya kwerekera kibla agomba kuba afite udhu agomba kuba iqama igomba kuba iri mu rurimi rw'icyarabu nuko ngo muri iki gihe tugezemo abantu urugero reka nuko izi nyigisho tuba dutanga ni inyigisho ziri ama cyangwa se ni inyigisho ziri rusange kubera yuko abantu bumva yuko iqama igomba kuba izwi na bilali cyangwa se na imamu cyangwa se n'umushehe cyangwa se n'undi muntu w'umualimu ariko muri ibi tugezemo byagaragaye yuko abantu bose bakwiye kwiga ubusilamu bakabumenya kubera yuko abantu bamwe barasarira mu ngo zabo ese ni gute utegeka abantu bawe bo mu ngo bakore iswala ese ni gute ukimu iswala ese ni gute usarisha abantu bo mu rugo nuko ngo ni ibintu abantu bagomba kwibandaho cyane kwiga ubusilamu bakabumenya cyane cyane ubusilamu cyangwa se cyane cyane inyigisho zibanze kuba umuntu ashobora kuba azi uburyo bapimo iswala kuba umuntu ashobora kuba azi uburyo batora adhana kuba umuntu ashobora kuba uzi uburyo basoma suratul fatiha kuba umuntu afite isura cyangwa se ijuzu rimwe kubera yuko muri iki gihe tujye kumara hafi amezi atatu amezi ane abantu basera mu ngo ese iswala uyikora gute ese ni gute utegeka abantu bawe mu rugo yuko bagomba gukima iswala ese ni gute utora adhana no kuvuga ngo ibi byose biri mu bintu abantu bagomba kwiga nayo mpamvu twavuze ngo iqama igizwe n'amagambo 11 kwa ngo umuntu agomba kwiga iqama akayemenya Allahu akbar wa ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salah hayya ala falah qad iqamati salah qad iqamati salah Allahu akbar la ilaha illallah inji ni iqama ariko muri iqama muri sunna za iqama nuko iqama igomba kuvugwa n'umuntu watoye adhana ni sunna za iqama ariko binashoboka yuko wa wundi utatoye adhana yuko ashobora kuba yatora nawe iqama hanyuma muri sunna za iqama nuko umuntu agomba kwerekera kibla nuko ngo umuntu iyo atoye iqama cyangwa avuga iqama agomba kwerekera kibla hanyuma ikindi nuko wa wundi utora iqama agomba kuba afite tahara agomba kuba afite udhu ni sunna ni byiza kuri wa wundi utora iqama yuko agomba kuba afite udhu cyangwa se tahara afite isuku hanyuma ikindi nuko iqama igomba kuba iri mu cyarabu ntabwo iqama ivugwa mu kinyarwanda ntabwo iqama ivugwa mu giswahili ntabwo iqama ivugwa mu gifaransa cyangwa se cyongereza cyangwa se mu rundi rurimi rutari icyarabu kwa ngo iqama igomba kuvugwa mu cyarabu hanyuma mu kindi nuko iqama nuko itisalul iqama bisala nuko iqama na adhana biratandukanye iqama ivugwa umuntu ahita asari kwa ngo ntabwo byemewe kuba umuntu yatora iqama hanyuma hagacamo igihe kirekire urugero umuntu ashobora gutora iqama hanyuma abantu bakaganira bakajya mu bindi ibingi ntabwo bishimishe cyangwa se ntabwo ari byiza nuko iyo iqama yamaze gutorwa cyangwa se wa undi bilali amaze kuvuga iqama ni byiza yuko abantu bahita basari nuko ngo izi ngizi ni sunna za iqama hanyuma ikindi ni rafu sauti bil iqama nuko iqama umuragomba kuzamura ijwi kugira ngo iqama yumvikane izi ngizi ziri muri sunna za iqama cyangwa se
nibi nubiri mustahabba muri iqama cyangwa se kuri wa wundi uba ugiye kuvuga iqama kwango muri hadisi ya abi hurayra radhiyallahu anhu hatubyira yuko uqimati salah fasawwa an-nasu sufufahum abantu batunganyije imirongo yabo kwango iyo abantu batunganya imirongo hari amagambo cyangwa se hari ijambo imamu biri muri sunna z'umwe wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama avuga ni nawo mpamvu twavuze ngo turi kumuntu ni ngombwa yuko umuntu yiga ibintu by'ibanze bijyanye n'ubusilamu yumva amaze gukwima iswala ushaka ejo bundi ejo cyangwa ejo n'ejo bundi ushaka kujya ahantu ukaba imamu cyangwa se banakubwira ati dusarishe se niba tunganya imirongo ugomba kuvuga iri ijambo kwango iyo bamaze gutunganya imirongo nuko imamu abyira abantu bari inyuma ye ababyira yuko istawu mutunganye imirongo istawu iryo jambo rikoreshwa cyangwa se sawu sufufa ko mutunganye imirongo yanyu niwa ngo iri jambo niryo imamu abyira abantu kuba mu gihe baba bagiye gutangira iswala niko ngo muri hadith tubya yuko fa kharaja rasulullah sallallahu alayhi wasallam fataqaddama wa huwa junubun niko ngo abi hurayra ta radiyallahu anhu muri hadith tubira yuko bilali amaze gukima iswala inonga mana muhammadin sallallahu alayhi wasallam yavuye mu murongo hanyuma ijya imbere muri mimbari wa huwa junubun kandi inonga mana muhammadin sallallahu alayhi wasallam yarafite ijanaba niko ngo ijanaba hano kuba inonga mana muhammadin sallallahu alayhi sallama yarafite ijanaba ntabwo intumwa yarizi kwifite ijanaba ahubwo yaje kwisanga muri mimbari ifite ijanaba hanyuma abi hurayra atatubyira yuko wahuwa junubu intumwa imana muhammadin sallallahu alayhi wasallama yarafite ijanaba kubera yuko ijanaba ni igikorwa umuntu yisangamo cyangwa se ni stage umuntu yisangamo imubuza kuba yasari cyangwa se yakora ibada urugero ijanaba ni ukuba abantu umuntu n'umugore we bahuza ibitsina cyangwa se kuba umugabo yakwiroteraho cyangwa se kuba umuntu yasigira amasohoro amusohokamo intanga ni ukuvuga ngo izingi iki gihe byitwa ijanaba ni ukuvuga ngo guhuza ibitsina hagati y'abantu babiri bashakanye byitwa ijanaba kabone nubwo nta kintu cyaba cyaje ni ukuvuga ngo igihe cyose umugabo uriye n'umugabo bashobora kuba baryamana hanyuma bagahuza ibitsina cyangwa se ibitsina byabo bibiri bigahura icyo gihe aba ari itegeko kuba bagira gute bakoga kiriya gikorwa rero cyitwa ijanaba ni ukuvuga ngo igikorwa cyo koga by'itegeko mu gihe ibi bitsina bibiri babyahuye cyangwa se mu gihe umugabo yaba yiroteho cyangwa se mu gihe umugabo ashobora kwikinisha hanyuma intanga zikaza icyo gihe byitwa ijanaba thumma qala ala makanikum hanyuma inumwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallama ibyira abasahaba cyangwa se abantu bari inyuma ye ala makanikum cyangwa se muhagarare mu myanya yanyu nuwa ngo muri hadisi iya abi hurayra atatwungukamo ibintu byinshi kubera ko ni hadisi itwereka uburyo imamu yitwara cyangwa se uburyo imamu ashobora kwitwara mu gihe nawe ashobora kwisanga muri kondisiyo cyangwa se muri iki gihe cyo kuba ashobora gusarisha abantu akisanga afite ijanaba kuko umunaribagirwa umuntu ashaka kubyuka akumva Bilal arimo aratora adhana agahita yihutira gutabaza kugira ngo agane ku musigiti kubera ko muri hadisi yabanjirije iyingi musomo ryacu ryabanjirije iyingi muri hadisi ya cumi twabonye yuko ni byiza kwihutira kugana imisigiti cyangwa se kujya ku musigiti nkwa ngo umuntu ashobora kubyuka akibagirwa akizera cyangwa se akibyira yuko afite udhu ariko yagera mu musigiti ariwe imamu akibuka yuko nijoro hari igikorwa runaka cyabaye hagati n'umugore hanyuma bikaba ngombwa yuko ajya kugera gute ajya koga hano ala makanikum inumwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam yabyiye abasahaba birabye ati muhagarare mu myanya yanyu niwa ngo hano imamu abafite uburenganzira bwo kuba yabyira abantu gutegereza iswala mu gihe iqama yaba imaze kuvugwa bakamutegereza hanyuma akajya gufata udhu cyangwa se akajya kwisukura ariko hano kondisiyo ni uko hagati ya iqama na ni hagati ya iqama ni swala ntabwo hagomba kubamo igihe kirekire ni ukuvuga ngo iyo iqama imaze kuvuga cyangwa se abantu bamaze gukima iswala ntabwo ari byiza yuko hacamo igihe kirekire urugero ushobora gusanga imamu muri iki gihe cyacu imamu ashobora kuba atuye kure y'umusigiti kuba ashobora kuba yafata basi cyangwa se bisi kabiri kuba yatega kabiri avuye ku musigiti agiye iwe mu rugo iki gihe ntabwo ashobora kubwira abasilamu ngo bamutegereze abantu bategereza imamu ni igihe nta mwanya muremure ushobora guca hagati ya iqama n'iswala ni ukuvuga
kuvuga ngo nimba harimo igihe gito cyangwa se urugero umuntu ashaka koza gusari muri cyagiye ageze muri mimbari uzu igatakara cyangwa se agata uzu akaba bikaba ngombwa yuko agomba kujya gutawaza cyo gishaka kubyira abasiramu kwa byati mu ntegereze ndaje akajya gutawaza hanyuma amara gutawaza akaza agasari nukuvuga ngo iyi ngi hadisi ni hadisi twigisha uburyo imamu ashobora kwitwara mu gihe nta uzu afite cyangwa se mu gihe yibutse yuko yagize ijaraba nukuvuga ngo abyira abasiramu ala makariko mu ntegereze ariko nta nibamutegereze igihe kirekire hanyuma na hano muri sunna za iqama nubwo nari ntayivuze nuko ni byiza abantu iqama kuba nta magambo agomba guca hagati ya iqama ni swali kwa ngo iyo iqama amaze kuvugwa abantu nibakaje bazana ndi magambo cyangwa se umuntu ashaka ari we mu rugo yamara gukima iswala umwana agasohoka akashaka kuba yabyira umugore akambye ati mama fulani ngwino ureye umwana agiye kujya hanze niko ati amagambo abayazanya no muri iqama ntabwo akwiye mu gihe iqama yaba imaze kuvugwa nuko ngo hano ni umwe mana muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabigiye abasahaba irabye ati ala makanikum muhagarare mu myanya yanyu faraja'a فاغتسل ثم خرج وراسه يقطر ماء وانغو نوي مان محمد صلى الله عليه وسلم يسوبيه ايوي مورغو هانيوما اري يوهاجيرا نكو وانغو هانو كيوهاجيرا كوي نوي مان محمد صلى الله عليه وسلم كوي رايو كرافيتي ايجانبا تيانغو سي اري جنوب وانغو ايمامفو زيتوما اومونيو يوهاجيرا ني شام ايمامفو يا مبيري ني جانبا twavuze yuko ijanamba ni gihe umugabo n'umugore washobora guhuza ibitsina kabone nubwo nta kintu cyaba cyaje ngwaho iki gihe bari itegeko ry'Imana subhanahu wa ta'ala n'umwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuba bakuyuhagira kubera yuko inwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ivuga muri hadithi idha jalasa almar'u bayna shu'biha al-arba faqad wajaba al-ghusl kwango igihe cyose umugabo azaba yahuye n'umugabo we bagahuza ibitsina kabone nubwo nta kintu cyaba cyabonetse intanga cyangwa se kuba ariko kuba cyagikorwa gusa kuba bahuje ibitsina kwandi nukuvuga ngo ghusl cyangwa se kuyohagira abari itegeko impamvu ya kabiri yo kuyohagira ni almaut nuko ngo iyo amuntu yapfuye ni ngombwa bagomba kumwohagira cyangwa se kumwoza impamvu ya gatatu ni anifasi ni amaraso umugore abona ashaka gufata iminsi 40 cyangwa se iminsi 60 cyangwa se akajya munsi yayo mu gihe yaba amaze kubyara ari amaraso nayo abari impamvu ituma umugore yohagira byitegeko hanyuma indi impamvu ya kane ni alhayd nuko ngo ni hayd nuko ngo igihe umugore abavuye mu mihango nuko ngo iyo umugore yavuye mu mihango abari itegeko kuba yakwiyuhagira ko hano kwiyuhagira biba ari itegeko hanyuma impamvu ya nyuma akaba niyo impamvu ya gatanu ni alwilada ni igihe cyose umugore yaba amaze kubyara nuko ngo ni itegeko ry'Imana subhanahu wa ta'ala yuko umuntu yuhagira nuko ngo inwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam batubye yuko ngo faraja'a faqtasala thumma kharaja wa ra'suhu yaqturu ma'an inwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasubiye iwe mu rugo hanyuma iri hagira hanyuma igaruka mu musigiti kandi umutwe we utose nuko ngo umutwe n'umwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama waje uriho amazi bigaragaza yuko yaramaze kuyohagira hano ifaida nanone tuvana muri hadisi nuko ya amazi asigara ku mubiri w'umuntu mu gihe abamaze koga ijanaba ni tahir cyangwa se aba afite isuku nuko ngo umuntu ashobora kuba amaze kuyohagira hanyuma akambara ikanzu akajya gusari atarinze ategereza yuko umubiri w'uma cyangwa se atarinze kwihanagura nuko ngo ni tahir aramaze amuvaho abari tahir aha fasalla bihim hanwa inwe mana muhammadin sallallahu alayhi wasallam irangije irabasarisha cyangwa se iyobora amasengesho nuko ngo muri hadisi ni hadisi twereka yuko mu gihe cyose imam ashobora kuba yagize ikibazo afite uburenganzira bwo kuba yasubira iwe mu rugo cyangwa se yajya gutawaza mu gihe ari ngombwa ariko nta mwanya muremure uciye hagati ya iqama ni swala cyangwa se nta yandi magambo aje hagati ya iqama ni swala hanyuma hano ikigaragara nuko inwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaje irabasarisha ariko ntabwo yategetse Bilal kuba yakongera gutora iqama hanyuma munyungu tuvana muri hadisi ni Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam icyambere nuko gutunganya imirongo ni sunna ni itegeko ry'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam hanyuma icyakabiri nuko iqama ni itegeko kuri babandi babagiye gukora amasengesho nko ngo iyo umuntu agiye gukora isengesho ry'itegeko ko
ni ngombwa yuko agomba gutora ikama hanyuma ikindi twunguka muri hadisi nuko kuyohagira mu gihe umuntu yaba afite ijanaba ni itegeko kubera yuko ntabwo umuntu akora amasengesho afite ijanaba kubera ko tubyare yuko muri hadisi ya Abi Hurayra inumwe mana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasubiye iwe mu rugo hanyuma ijya koga hanyuma ikindi twunguka biremewe ko imamu ashobora kubyira abantu ngo bamutegereze mu gihe nta mwanya muremure waba uri hagati ya ikama ni swala akajya gutawaza cyangwa se akajya kwiyohagira ariko bidafitemo umwanya muremure ushobora kuba ari iminota ibiri ushobora kuba ari iminota itatu nk'urugero natanze imamu ashobora kuba yagize ikibazo agatakaza udhu icyo gihe ashobora kuvuga kubyira abasilamu ko yati muntegereze cyangwa se uri umugabo iwawe mu rugo ushobora kubyira abantu bawe muntegereze ndaje uko agenda ugatawaza ukongera ate no ukaza ugasari mutarinze mutangira ikama cyangwa se mudatoye ikama bundi bushya hano gutora ikama bitandukanye n'igihe umuntu ashobora kuba agiye mu bintu by'isi umuntu ashobora kuba ahamagwe kuri telefone hanyuma akabyira abantu ngo bategereze swali ibindi ntabwo byemewe nuwa ngo igihe biba byemewe ni igihe ari barura bijyanye n'amategeko apana kuba umuntu ashobora kuba agiye guhamagara umuntu cyangwa se yigire mu bindi bintu by'isi hanyuma ngo abyire abantu ngo amutegereze ibindi ntabwo byemewe nayo mpamvu twavuze ngo iyi hadisi yacu ni hadisi ifite amategeko menshi nuko ati ni hadisi twigisha uburyo imamu ashobora kubyira abantu amutegereze mu gihe agize barura ariko barura zumvikana cyangwa se barura ziri shari'i niwa ngo iki gihe ashobora kubwira abantu muntegereze akagenda agatawaza cyangwa se akiyo hagira yangiza akaza agasarisha abasilamu batongeye gutora ikama inshuro ya kabiri hanyuma ikindi twunguka muri hadisi ni imbaraga imamu afite mu swala niwa ngo imamu afite imbaraga zikomeye ntabwo ari intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam imamu wese mu gihe aba agiye kuyobora amasengesho afite uburenganzira bwo kubyira abasilamu kumutegereza ariko ntihaciyemo igihe kirekire cyangwa se hagati ya ikama na niswala ntabwo hagomba kuba harimo igihe kirekire nuko ngo imamu ashobora kuba abyate muntegereze akagenda agatawaza hanyuma amara gutawaza cyangwa se amara kwisukura akongera tena akagaruka bagakomeza iswala wabillahi taufik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh